kugira ngo hase kuri hatukure namazi arahita kamanuka akajya mu cyumba no kuvuga ituntu turimo ngaterunga shya hehe urabona inzu yanjye irashaje ntibankundira kubaka indemo ati nyaguze muri 90 ibatirigura amafaranga 600 ntibankundira kubaka. Uyu ni umuturage Nzayisenga Sulaimani wo mu karere ka Bugesera murenge wa Rweru akagari ka Nemba aravuga ko kuri ubu afite impungenge z'ubuzima bwe mu gihe tugiye kugera mu gihe cy'itumba kuko iyo imvura iguye arara ku gasozi kuko ngo umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nemba ahita yohereza irondo kugota urugo rwe rikamubuza kururaramo bitewe n'amazi aba yuzuye mu isambu ye no mu nzu ye. Ni nyuma y'uko ngo VUP yakoze umuhanda ugaciwe none amazi akaba asigaye amanuka ku gasozi ka Nemba akaruhukira mu isambu ye. Jewe nagize ikibazo ngiye kibazo na VUP kugeza ubu ngubu kuva VUP yatangira icyo kibazo kirazwi n'ubuyobozi burakize. VUP yakoze amarigori bakora umuhanda iyi mvura yaguye ubwo ngubwo mba ntandukanye no kongera kurari wanjye munsi. Nahamagaye abayobozi barahageze barafotoye bakambwira ngo ibyangiritse mu nzu bazandiha ibigo utugori naba nasaruye tukuzirirwaho nkabura naho mbyaniko iyi mvura iguye inzu yanjye biri hagati y'amazi goswe n'amazi no mu gitanda utwo mu nzu ndatera ngashyira hejuru y'igitanda. Ubwo nta muyobozi n'umwe utabizi kuva VUP yatangira icyo kibazo kiriho. Vice Mayor yaje no ikibazo ndagitanga maze kugitanga bamwemerera yuko bagiye kuzashaka ahantu bagura bakacukura idamu bagashyira mu ayo mazi. Narategereje ndaheba muri iyi mvura irangiye byo rwose nasangaga amarondo yanteza mbuza kwinjira ngo ntaryamamo ngo ntinjira mu nzu. Ubwo ngubwo nkagenda nkajya kureba iyo ncumbika ngategereza ko amazi azakama kandi nabwiye akamye habari mu rwondo habari mu isayi. Ubwo ngubwo nkabwira Gitifu Gitifu atumva rero narafotoye na guverinoma w'intara nabimwohereje kuri WhatsApp ati dutegereje igisubizo none ubu ngubu mvura irahinduye rwose mushoboye mwankorera ubuvugizi imvura igiye guhindura ubu ngubu ngiye kurongera ngire gute ngiye kurara ncumbika ndari mpagaze iyiguye hariho igihe igwa ninjoro nsinziriye nkakango ngasanga amazi najya uri kamvana amaguru ku gitano ngasanga amazi yantashye ubu byo mu nzu byose bikangirika kandi mu byangiritse byanjye byose nta na kimwe bigeze bamarira bakabwira abayobozi b'umudugudu ngo bandike ibyangijwe bakandika ariko nta na kimwe bigeze bamarira. Ubwo icyo kibazo rwose kindaje nshinga nk'ubu ngubu bambujije kubaka ngo sinshobora kuhubaka ese kubera iki ntahubaka kandi akazi undimo nakomati 15 nakubatse muri 90 mu batagura amafaranga 350 ubu ntibashobora kunyemerera yuko nshobora kubaka ese ko mutanyemerera ko nubaka ubu mukaba mubona n'inzu amabati yarashaje yarashize muragira ngo bigende bite bikaba ngo bati ikibazo tuzakigaho none mumba bariye mwankorera ubuvugizi rwose VUP kareba ukuntu igenza ariya mazi kuko imbaraga bakoresheje bazana ayo mazi bakwiye no kuzikoresha bashaka aho bayerekeza. Ikibazo nari mfite ni icyo murakoze nay'imvura igwa ikamanuka ruguru amazi akamanuka ruguru irinda agaturuka aha ngaha yose agahurira iwanjye yose akinjira mu nzu inzu ikarengerwa n'amazi hose sama kabyo ubuyobozi burabizi umurenge urabizi yewe nicyo kibazo meya arakizi gusetse ko ntigeze kujya kumubwira ko ntacyo bamariye ariko ikibazo kirazwa ubu ngo imvura igiye guhindura ubwo ni kumiguru ko nyine ni ukubura aho ndara nuko nta kundi icyifuzo jyewe icyifuzo cyanjye rwose mu byo nifuza nabibwiye n'ubuyobozi ndababwira ntumva icyifuzo cyanjye mumbabariye mwashaka aho mwerekeza ayo mazi kuko ingufu zayazanye zishobora no gushaka ahandi ziyashyira mpamaze imyaka 30 nta kibazo cy'amazi nigeze mpura nacyo VUP itarakora ibyo ngibyo aho VUP imariye guca ayo matarashi izana amazi nibwo nahuye n'ikibazo cy'amazi mu myaka 30 mpamaze kandi amazi aranyangiriza cyane kandi noneho nibyanjye mpombejwe n'amazi bakambwira ngo bazagira icyo bamfasha nta na kimwe bajya bamfasha nta na kimwe bajya bamarira urumva ntuye mu Kigina mu kagari ka Nemba
ubwo twageraga aho uyu musaza Suleiman Nzayisenga tuye twasanze iki kibazo agihuriyeho n'undi witwa Habamenshi Jean Bosco nawe uvuga ko iki kibazo bakigejeje ku buyobozi ngo nibugire icyo bugikoraho ni vyo opinion yayoboye amazi akajya aza aradusenyera akinjira no mu nzu inzu zacu zarasenyutse ngiye n'umugabo witwa Nzayisenga duturanye twabibwiye ubuyobozi burabizi gitifu umurenge gitifu akagari amazi akajya aza aradusenyera akinjira no mu nzu inzu zacu zarasenyutse ngiye n'umugabo witwa Nzayisenga duturanye ubwo ni ikibazo twaratatse twandikiye n'ubuyobozi ariko ibintu byo babyumvise kuva kera baramukereshe niba ari uko nta mafaranga afite ngabyikorere wenda amazi ntabwo yageraga hano hari ahantu hari haruguru yamanukaga akamanuka akajya muri kiriya gishanga cya hariya hepfo aho bita mu mirenzo ariko aho VIP bamaze gukorera ntago amazi araza agahurira hano kuyu musama ntago aya mazi akibasha kugira ngo amanukemo hariya hari haruguru barahafunze araza agahita ateranira hano ngiye icyifuzo cyanjye rwose mu byo nifuza nabibwiye n'ubuyobozi ndababwira ntumva icyifuzo cyanjye mumbariye mwashaka aho mwerekeza ayo mazi kuko ingufu zayazanye zishobora no gushaka ahandi ziyashyira mu mpinga ya Nemba andi agaturuka ku rusengero rw'abageni yose agahurira akaza agahurira iwanjye inzi kuyuzirirwaho nkaburaho nkandagira nkaburaho ndyama ubwo no kuvuga ngo yimvura yahinduye ni ugufatana no kurara ku gasozi nta kundi bishobora kugenda kuko ntago n'abayobozi ubwabiyo baje ntago barenga muri uyu muhanda ntibabona aho banyura ngo binjire mu rugo urumva barafotoye ibibazo bibaho twanditse umurenge na fotokopi turazifite ndazifite yewe narafotoje ndayifite fotokopi ariko twategereje igisubizo twarahibye nk'ubu ngubwo imvura igiye guhindura ubwo ni ukuraraguza nta kundi bishobora kugenda ku murongo wa telefone twavuga nyamwanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nemba Twahirwa Gilbert atubwira ko iki kibazo kizi kandi ko nawe yakigejeje ku buyobozi bw'umurenge wa Rweru bo icyo kibazo turakizi kugira ngo nkigera muri aka kagari ntabwo mpamaze igihe kinini ariko icyo kibazo naracyakiriye hanyuma biba ngombwa yuko dukora ubuvugizi tuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge hanyuma ikigaragara kuko amazi aturuka mu muhanda bikagaragara yuko yerekera mu rugo rw'uwo muturage kugira ngo twagerageje gukora umuganda ariko ukabona nabyo ntabwo biri gutanga umusaruro bikagaragara yuko icyakorwa mu by'ukuri ni ukwimura abaturage kugira ngo rero twari twakoze ubuvugizi biba ngombwa yuko tubimenyesha ubuyobozi bw'umurenge bumenyesha akarere cyari gitegerejwe mu by'ukuri ni ukugira ngo haboneke ubushobozi bwo kugira ngo abo baturage babe bakwimurwa noneho n'ayo mazi ahabwe icyerekezo cyo kugira ngo nyine kuko uretse no kuba yangiriza uwo muturage ariko ayo mazi yangiza n'umuhanda kuko bigaragara nyine ko aradendeza bikenewe yuko ahabwe umurongo ariko ubwo ibyo ari byose tuzamwegera twongere tumugaragariza aho ikibazo cye kigeze ubwo nanjye ndaza kuvugana n'ubuyobozi bunkuriye kugira ngo tube twamufasha nyine aho ngaho yaratubeshyeye cyane rwose kugira ngo rwose ahubwo nari ndabyibuka ko nari nanabasabye bombi ko bashaka inzu kuko ntabwo ari bo bonyine dufasha rero ntabwo dufatiraho ngo rujye kugutiba ahubwo icyo nari namubwiye Suleiman icyo gihe nari namubwiye yuko ashaka ahantu tukamukodeshereza ahubwo nanjye ntabwo nongeye kumubona ubwo rero ibyo byo yaba ari nko guharabika ariko uburyo umurongo urahari wo gufasha abaturage bahuye n'ibiza by'imvura akomeza avuga ko nk'ubuyobozi bufite uburyo bufashamo abaturage bagizweho ingaruka n'ibiza kandi ko hari n'abandi bakiri kwishyurirwa ubukode bw'amazu mu gihe hakiri kurebwa uburyo bafashwamo burambye Jean-Vie Kamanzi Semigabo, PTN TV, Karere ka Bugesera.